icyakora gishobora kuba atari ikibazo nizere ko na commentaire muzemera ndabanza mbibwire gato abatanzi nitwa Emérence nkunda gukoresha izina rya papa komo last name Kayijuka koko iryo yanyise ntabwo ndikunda ikintu ikibazo ntabwo ari ikibazo ni commentaire nkuko nabivuze ikimbabashe ni uko Jonathan atagihari nzi ko aryamye ariko ntacyo n'abandi barahari bamwungirije kandi basangiye ibitekerezo ndamutse ngize ikibazo mbaza namwe ndumva mwanyunganira ikibazo nagira ngo mbanze nivuge gatoya ubundi ntabwo ndi umupolitisiyene ntabwo ndi umupolitisiyene ndi umuntu ukunda kujya ku ruhande no gukurikira ntabwo nkurikira cyane cyakora muri ino minsi nsigaye nkurikira kubera ko numvise nkeneye gukurikira bitewe n'ibintu byinshi bimaze iminsi bimbaho personnellement burya abanyarwanda turikunda utangira gukurikira ari uko byakugezeho ubundi ndi umurescapé wa jenoside nkaba mu by'ukuri ibintu FPR yakoze mu ntambara idukiza ibyo ngibyo nakomeje kubirukonesa cyane ku buryo mu nsinzi zijya kubyinwa nasibye nkeya kubera ko nabaga nibuka rudisete shwa ukuntu FPR yadutabaye muri za Rwanda Day nagiye muri nyinshi kubera iki atari ukubera ko ndi inyuma ya Kagame cyane ariko ndaboro harimo fane ensuite quand même hari ibintu numvaga abantu bavuga biri positive nkanga kumwima ayo makredi nkavuga nti quand même hari ibibazo by'umutekano wi nibyo birahari kandi ntabwo mbyemera nta nubwo mbishyigikiye ariko kameme iyo abantu bakubwiye bati igihugu cyari developye nkumva kameme ayo makredi ndakomeza kuyamuha nuko nakwaryiwinga n'umuntu ambwira ibibi bikorerwa mu Rwanda nkanga gufata parti nkumva nshaka kameme gutanga amakredi aho ari naho atari nkayahakura ikintu cyabanje kunkangura ni igitabo cy'umuntu witwa Ben Rutabana cyitwa De l'enfer à l'enfer ntabwo nzi niba mwaragisomye icyo gitabo nagisomye muri Afrique c'était en Afrique je crois ndi hafi no kukirangiza ngiye kubona mbona kuri radio hagiyeho interview ni igihe Kizito yari afite ibibazo ngiye kubona mbona Kizito ibintu naraye nsomye mu gitabo bya Ben avuga uburyo bamuhamagaye ngo naze bakamubwira ibintu agomba kuvuga versio agomba kuvuga agasubiramo ariko kubera ko we yenda yari yarabaye umusirikare yanze kubikora nk'uko babimubashije neza ibintu naraye nsomye mu gitabo mbona nibyo Kizito arimo avuga exactement la même le même style byahise binkangura nibwo ntangiye gukanguka noneho ndavuga nti ibi ntabwo c'est pas acceptable ikintu cyakomeje kumbabaza cyane ni uko na n'ubu ubu noneho jenoside tuyibuka ejo bundi n'indirimbo za Kizito ntabwo zijya ku iradiyo bazikuyeho kuko nta n'umuntu ukimuvugira kubera ibintu yagiye imbere y'abantu akivugira birambabaza cyane kubera ukuntu namukundaga n'ukuntu mbona yari afite contribution cyane
cyane cyane ku bantu babarescape uvuga ibintu byabaye byatubayeho muri genocide niho natangiye gukurikira noneho ntangira ku ikindi nongiye ku amakredit menshi cyane nongiye gukura kuri Kagame nigiye narebaga ijambo yavuze muri prayer muri breakfast atangiye avuga ukuntu ahereye ku rupfu rw'umuntu reka mbabwire nkuko mubivuga turi abanyarwanda twese karegeya yarapfuye uravuga uti why but no but we yari umupoliticien ibyo ngibyo bya politike yari umupoliticien yari afite ibyo agomba kuzira ese abapoliticien bagomba gupfa jyewe ntabwo mbyumva hano muri Canada dufite parti conservateur dufite parti libéral abantu ko abapoliticien they have to agree to disagree ntabwo umuti ari ukwica noneho aho iryo jambo rirandakaza nibwo natangiye kubona yuko hari dufite ikibazo ku umutegetsi wacu tumufite ikibazo nuko naho natangiriye noneho gukurikira ibya politiki y'u Rwanda noneho ariko mumbabarire niba mfite iminota okay noneho rero finale yabaye abatanzi ndi muramu wa sinapoli Rwigara finale yabaye yaruko noneho bageze mu nzu iwacu baratwicira ubwo ndi mu bantu bahuruye njyayo ikintu nashakaga kuvuga malheureusement Jonathan yagiye kuryama nuko ikibazo cy'ubwoba ubundi abantu banzi abantu tuziranye bazi ko ndi umuntu utagira ubwoba tant que je suis sûr que je dis la vérité nta bwoba ngira bwo kuba navuga ikintu ntekereza ubanza ari ibintu biri mu maraso y'iwacu bazatwica batumare mwabonye na Ben Rutabana ni musaza wanjye turakurikirana ntabwo ashobora kuvuga icyo gutinya kuvuga icyo atekereza niko tumeze ni genetique ubundi ndi umuntu utagira ubwoba mu by'ukuri igihe nzi ko mvuga ikintu ushobora gusubiramo ubundi ndakivuga ariko reka mbabwire mu Rwanda hari ubwoba twebwe ubu turabivuga kubera ko turi hano mu mahanga ariko mbabwire narahuruye muri fevriye bamaze kwica sinapoli Emérence ubundi sinjya mpaguruka ntavuze ibintu byabaye mu cyumweru cyose mu byumweru bibiri nize guceceka I zipped it nk'uko babivuga hano kubera ko ibintu mu Rwanda biri c'est très complexe nta nubwo nshobora kuvuga ko ari ubwoba biri hejuru y'ubwoba hari iterabwoba riteye ikibazo mbabwije ukuri ko mu minsi icyenda yose twamaze kwa sinapoli twari mu gipangu dufungiranye ntitwari dufungiranye ariko twari mu gipangu nyine iyo warebaga hanze hari abantu en permanence bari barahateye intebe birirwa bicaye kuri iyo ntebe bacunga ce qui se passe à l'intérieur ibibera imbere byose babicunga wasohokaga n'imodoka wajya kubona ukabona umwe muri ba bandi yinjiye mu modoka aragukurikiye babwije ukuri utangira kuganira n'umuntu muhagaze murimo muganira wajya kubona ukabona umuntu araje agiye hafi yanyu aripanshije nta nubwo bagira isoni ateze ugutwi ndababwira ngo ibintu biri Rwanda murabibarirwa muravuga ngo ubwoba bafite rezo yo kugira ubwoba ku buryo sinzi n'ukuntu ubwo bwoba jyewe nk'umuntu wagiye i Rwanda babwije ukuri ko kurinda twinjira mu ndege
hari twafunguye amatelefone dukomunika n'abari inyuma kuko ntabwo twari tuzi ko dushobora kwinjira mu ndege twari tuzi ko turi buhere somewhere aho tutazi kubera ubwoba twari dufite nkaba mbabwira ngo rero mu Rwanda hari ubwoba abanyarwanda bafite ubwoba kandi bafite rezo yo kugira ubwoba kewe ikibazo nashaka kubaza Jonathan ntawe hari ubwo namwe murakinsubiza abanyarwanda niba bafite ubwoba bungana butyo badashobora no kumva radio muziko no n'amatelefone twahoraga tuyajimije kandi ariko ukibagirwa gukuramo amabuye ukibuka ko bagomba kuba ngo bari kukumviriza ngo itakuyemo amabuye barakumva ubwo bwoba nkubwije ukuri ko twabaga twicaye mu nzu ndimo ndeba niba nta kamera bahateye ahantu hose numvaga ko bahateye na kamera reka mbabwire ikintu nari nibagiwe kubabwira ubu muziko kuva nava i Rwanda muri février ntaravugana na ma soeur murabizi abantu barambaza ngo amakuru y'abavandimwe banyu nkababwira nti ni ukuri ntabwo myazi ntabwo ndabavugisha ntabwo ntituvugana urabahamagara bati bagapanika bati noneho turapfa igihe nari ndiyo Max yarahamagaye atangira kuvuga ni igihe wamukupye nakupye ageze hagati kuko yaratangiye kuvuga ibintu ntangira nanjye kugira ubwoba donko uranahamagara ntibakwitaba kubera ko bazi yuko abantu turi ino tuvuga hari ibintu tuvuga tutazi yuko bitagomba kuvugwa nawe rero ugera aho ukibaza ese abantu ndabahamagara mbabwira iki mbabwira ngo imvura iragwa mbabwira iki mumbwire ubwo bwoba tuzashira ubwo bwoba turi hano abantu bari mu Rwanda ko aribo benshi uru rugamba tuzarwana twenyine turi hano tudafite abo dufatanya mu Rwanda murabona nicyo kibazo mfite ntabwo mbizi